ariko se mana ubu noneho ndaziraki bundi kuzira none noneho koko ko mbona yababaye kani giyewe numvaga ku masegondange mirongo itatu mbamagaze gitore bwambabwomba nakuzu uyaza ko nacyo nakoze ngo mushimishe se basi yarakajwe nanjye cyangwa afite ibindi ari gutekereza ese n'iki nakoze koko uko nagerageje mu mbaraga zanjye mu bushobozi bwanjye buke ku masegonda mirongo itatu yanjye nka ya nkakora iyo bwabaga ubu se kuko nibyo bimurakaje cyangwa ese ukora umvana akagongo kavunitse nari bwongere gusubira biragenda bitubara gu myarakare gutya cyangwa biraza guhinduka simbizi sinzi nicyamurakaje wenda araza kumbwira cyangwa se imana ize kukiramo imiyaga inyongeze ubumenyi ako se ndabishobora ndabishobora ntago nabishobora rwose ntago nabishobora kuko ku munsi wa mbere wo gutuma ubumanza sinabishobora ntabishobora nubungubu numvaga ko nakoze ibishoboka byose ariko byanze rwose byanze ubundi umukobwa arareba nk'ufite ikihe kibazo reka amaguru ke mwitegereze niba se ko n'amaguru ke akaryama kucyamo ngo ubundi ari kunziza iki n'icyo ari kunziza reka nanjye niryamira ubundi ubundi ndamwigingire iki ubundi ubundi uretse ko abantu batanyurwa n'iki mba nakoze yesi mbuna n’abantu banesha umutwe rwose sima nshaka banera umwanya